Hejo bundi ubwo nari nyiragiye nahuye n'abakobwa barayitegereza bifuza kurongorwa. Nterega abakobwa nimukararikira ingeso kuko iwacu kirazira kikaziririzwa. Inarangiye mpura n'umukobwa ndamubaza nese mukobwa n'iki gishimisha abari b'u Rwanda. Haterega mushumba nakiza nko gukobwa ugakobwa ababyeyi bagutegeye ingora abandi bakuvugiriza mu ndu mwanjye rimwe. Namakuru menshi tuba tubaragenda tubashakira tubashakira n'abantu bafite impano zitandukanye muwe n'umuvandimwe uraho neza muraho neza amakuru amakuru ni meza kwambaye gutya imyambarire ni abantu bameze gute ni kuberiki kwebwe nk'urubyiruko rero rw'uyu munsi twanze gutasira umuco turareba turavuga tuti ariko ni gute ba data basogokuruza bashobora kuba baragize umuco natwe niki twabigiraho kugira ngo dukomeze gushimangira wa muco muri make umuco udusanze uko wambaye nibijyanye n'umuco bijyanye n'umuco cyane kubera yuko ndi umutahira umutahira ni umuntu ubasha kwita inka akazisingiza uri umutahira ngaho twibwira no mu buryo bw'abatahira twumve Dinga kaza kurekera rugomba kuko ni inkware yabyikiye gutsinda singa ndwa shaka kurwana. Hubwo duteba hunde nikora nyuma yato nkuhimbaje mintanage ntambara nyireme igihugu cy'umuhinza nakivogere. Umukinza mpingutse imbere ni sumurego ro franchement mushinzemo kuko ko niwe nanonye kurega inkokora nkanga murindi hasindarekera. Inkuba zaseriza aje bicara kibacicica na murage no gize ubashye igifunga zira kimisa kuri mucami inkore inkongera avuga mu gihengere. Mu gihumbi cy'inkura zo zacaminye ku inkokora afite induka umuyongagera asakungutse uhinduka makara nago yarakobana. Hino kuruswe nejo babatinya kumukora batugwanya agiye n'inkota cyane impura kimwe kumukurusiga mu kembera ntabyo bimurari nkera imaze gusinda nka babyirwa bisingiza uhana nagiye gayo nguko nakoze cyane ubwo urivuze eh ubuko nguko niko twivuga ko mvuga mvugo z'abatahira gusa amazina yange ndi tuyishime tuyishime wabazi iki bazi iki wa mukerangabo waruhara gukugorekiye ko hanga kuri ruhara eh niho Angayo niyo babashije kunyigisha nibyo bisekuruza babashije kumbwira Hanyuma rero urumutahira ati ni umuco w'abanyarwanda ati twatwe inkuru byiruko nange ndi mubahagurutse kugira ngo duharanire kugira umuco ngira uwo muco ukenewe mu rubyiruko rwa none Uyu munsi rero umuco ni ikintu ni inkingi y'ubunyarwanda ikituranga twebwe nk'abanyarwanda ni wa muco duhuriyeho ni ka karande kazarandaranda ni ukuvuga ngo rero twebwe nk'urubyiruko ntidukwiye guhagarika ntidukwiye gutasira wa muco dukwiye kukomeza nyere kugira ngo dukomeze tube b'abanyarwanda nyabo hanyuma urumutahira maze imyaka ingahe urumutahira maze imyaka ibiri niho natangiye kuvuga amazina y'inka niga mu mwaka wa gatanu hari 2017 mwaka wa gatanu secondaire ufite ugeze muri secondaire se warishoje cyangwa nturayisoje secondaire narayisoje hanyuma wize biki nize uburezi nize kwigisha urumurezi wize normal primaire yego urakoze cyane hanyuma rero tugusaze hano ati urumutahira umaze imyaka ibiri urumutahira umaze kubikora hano hangana gute umaze gutahira hano hangana gute Ubundi ndabyibuka ntangira twicyo gihe nyine twigaga mu mwaka wa gatanu w'amashuri yisumbuye mwarimu aduha gufata ikivugo mu mutwe ndangije ndagifata ndagenda ashaka imikenyero nk'iyingiyi nambaye mfata inkuyo nk'iyingiyi mfata agakoni ndangije nkora ibyo nabonaga abandi batahira bakora kuko najyaga mbabona nkumva ndabikunze cyane ndavuga ni gute nshobora nanjye kugira uriya muco ni gute nshobora kwinjira inganzo nk'iyingiyi ndangije rero narabikoze mwarimu arambwira ati muhungu wanjye komereza aho ngaho ahubwuze nkomeze ngufashe nuko narakomeje aramfasha agenda mpa ibyivugo arambwira igishaka uburyo wabona amahamba ndangije nkomereza nyo arangije aza nyuma kunshakira ashakira ikiraka ahantu hari habaye ubukwe aho ngaho irubengera aho ngo ke ahitwaga ibyinshaza Gishaza irubengera muri cyahoze ari kibuye ku giti hariya hariya ku giti neza urakoze cyane hanyuma se
mu rwego rw'abatahira watuvuze ko uyu myambarire yawe isobanuye iki iyi nkoni isobanuye iki iya nkuyo isobanuye iki uburyo ugenda wita komesa tubwire buri bice cyo bisobanuye hanyima uje wabo umutahira sasa uje utahire turebe no kuvuga ngo iyi myenda ubundi mu muco murabizi ko kera bajyaga bambara bakitera nta muntu ujya kwita inka rero yambaye nk'ibyubu ngubu bisaba ngo ube wambaye uko kwanje nuko kwanje bisaba ngo ubukenyeye ukenyeye koko bigaragaza ko ari umuco bizi kera barakenyeraga rwose mu gitaramo bagatarama bigatinda ugasanga ni ibintu byiza naho inkoni niyo nkoresha ndi mu rwuri nyine data yanshinze gukenura niyo nkoresha ndimo ndimira inka ngira zitajya kona gutyo nkagenda nziragira zijyanzerekeza bitewe n'icyerekezo nshaka kuziganishamo naho iyi nkuyo niyo nkoresha ndimo managura inka data yampaye kuragira kugira ngo zikomeze zimererwe neza nzihanagura nzikoma isazi murakoze cyane n'isuku yego n'isuku cyane rwose murakoze cyane hanyuma rero byose bibitwe bisobanuye watangira se ugakora iki gikorwa nyirizina nk'uko uyu gikora n'ahandi hose bitangire dufate nk'aho turi mu kirori umutahira yagezemo ngaho tahira turebe rwose abakurikiye muwe TV ngendi Clément bagemahe twahuye n'uyu muvandimwe nati rwose umuco tugomba kusigasira urubyiruko ho ndarushishikariza cyane kuba abantu bagenda agaciro bakabanyarwanda nyabanyarwanda kandi bagaharanira umuco ngaho rero twagiye noneho watangira ukagenda utwereka rwose ngaho noneho nuko akundi bavuga ngo n'umwanya w'umutahira tangira twumve kandi ukomeze neza cyane n'ibyivugo byawe umwanya ni wawe ndatangirana n'akarimbo nkunda cyane na karimbo kumwe mu bahanzi b'abanyarwanda abahanzi bazwi cyane bakomeye cyane haywe nyigoye kamera kondota hanze bisani bikubana igiye nibazi byizo nzozi numvi mirindi yabayizi ziravumera shenge ziravumera ma zivuye mu bihugu byazireze zikumbuye u Rwanda rwaziremye zirashaka amariba y'amakera n'umukenyu zikesha n'uzikebanye maze rero bataramye batarama bigatinda bagatarama badatarambuka bagatarama atarabatambira mu nkundire rero ninikiza ncanire cya gicaniro cy'amahamba mbabwire amahamba mbaririmbire amahamba hekana karagiye imanzi mu mpinga y'amaza wigira irenge umbwirira kana mugarura na kandi ngaruki uteje uzajya imbere ya rwego ejo bundi zizashoka shaza muteze uteye umurizani yakaranga umuriza ni ya mutari tuinyage rubango tuinyage ruba adutimbanyiriza gashura mu mihanda ya bitare na kirura iburyo nawe iragara ryabujije gutunga keretse uwo ryasanze ari umwugaritse akabantu iruti rujyama indende urakoze cyane ngaho noneho rero abasore bavuye cyangwa se abana urubyaro rw'abasore bavuye mu ishyo bamaze kubona ishyo ko zimeze cyangwa se uko zihagaze aho hirya nyine kwivuga cyangwa n'ahandi tahira rero twumve ko akundi nyine bijya bikorwa uko akundi bavugira inka tuvuge kuvugira inka bikorwa gute bitangira gute ngaho twagiye murakoze cyane kuvugira inka ubundi baravuga ngo ibyivugo ni ibisingizo bisingiza inka z'indatwa muri zo reka nzi mbabwire izina ryazo heruta rwa bizimirage inkuba zese amahogo rwa mugabo nyirigira imbizi isanganizwa hari umugore yumbika isetsura imbibi ikaba mu mariza y'impeta igatsena inyarwanda rwa mikitwa nyirazo rwose akaba ari itegeka ingeri impinga zambariyemo na nyamusozi zagera ziba ziteretse inyamibwa bakubuye imanza habahora nyamara yarakurata izamuje zareruka akabasanze zigaramye bazigaruka amahembe yabageze inyarubuye
hina babaragora nabataje nko kunyamba baragiraga nibo bazitanze bagira ngo inkwanyi nazikundira kabatura hombe sai gano zango bazimurambe ngazuragurutse ndumva imirishyisu eh izitwa ingeri zimwe umwama razamagaza kwambara nko bandi bamashyira kora ko nzakiramo ingoro y'umwoga bya ngayo nguko aho urutegereje aho ngaho tangira uvuye rero noneho uje kuzivuga uzibonye uje kuzivuga imyato uje kuvuga amazina y'inka kwakunda ibikorwa mbese nko mu misango tuvuge y'ubukwe cyangwa mihango y'ubukwe tubifate dutyo wabitangira ko njyamo nabaza banavugiriza bavuga byinshi cyane ngaho twagenda none mbere na mbere murakoze cyane gusa bigira uburyo bikorwa bitewe no numubare muri bo hari gihe muwa muri babiri cyangwa se urumwe iyo urumwe rero hari nzira ubinyuzamo nyine bitewe nuko urumwe iyo muri babiri hari gihe uba urimo uririmba undi nawe akaza avugiriza icyo gihe rero iyo uri wenyine kuvugiriza urabireka ahubwo ukagira ubundi buryo ubitwaramo ukaza uririmba indirimbo ukagira nyine ugasuhuza abari aho ngaho nuko ukagira uburyo nyine ubasuhuzamo bitewe n'uburyo wabiteguye ugakomeza Uzaze iwacu tuzaguhama hatameza Abasore b'iwacu bazivugira neza Abakobwa b'iwacu bayakira neza Ibagira bati Zirakamwa, zirakamwa, zirakamwa Abakobwa b'iwacu bayacunda neza Ibagira bati Cunamata, cunamata, cunamata Bakayatereka Be muraho inshongore z'umusengo. Akazuba kabagezeho. Burya rero ngo kutibanza bitera amazinda. Ndi umutaramyi umutaramyi byahamye ruserukana inkubito rwa mudatenguha ku rugamba. Ndi w'abanyamahanga bakurikiye nagera ahirengeye mu mpinga imyambi nkayihuza nkakora mu mutana nk'abacumita icumu ry'indangagaciro na kirazira. Ndi umuhungu rero Imana yagabiye inganzo inganzo imushimye imugira inganzwa ndi tuyishime tuyishime wabazi iki wa mukerangabo waruhara burya rero ngo abatahira abashumba twagiye umugisha twakunzwe n'Imana ndabyibuka ubwo twa turaje harahirya munsi y'umunyinya Yesu ajya kuvuka aravuga ati nimutumize kuri ba bashumba nabo baze murabyumva yuko rero abatahira twahawe umugisha n'Imana Maze rero munkundire ninikize munkundire ninikize ncaniro cyagicaniro cy'amahamba Yaca ijya yaca ina yaca mu gacyami gacya muri bondo yaca mu gahinga igahingura gahinda Icyo nukaza inyuze mu mikoni koni tazayikona ubwa Uzambwirira kamanda ntazancuye ku muhondo kuko atandushije kuragira ishyamba Amata yayo umwana wa yanyweye amurinda kurwara ubutitu umukecuru yanyweye akamurinda iminkanya umusaza yanyweye akamurinda amagambo umukobwa yanyweye akamurinda kugumirwa dore ko nta mbuga bubinjajwa kirazira mwabagabo mwe Ejo bundi ubwo nari nyiragiye nahuye n'abakobwa barayitegereza bifuza kurongorwa Nerega abakobwa nimukararikira ingeso kuko iwacu kirazira kikaziririzwa Inarangiye mpura n'umukobwa ndamubaza nese mukobwa n'iki gishimisha bari b'u Rwanda Haterega mushumba nakiza ngo gukobwa ugakobwa ababyeyi bagutegeye ingora abandi bakuvugiriza mundu mwanjye rimwe Abateyizi bayigandaje inkoni Inangi umwungeri mwiza nyiganduza inkuyu Ikwa rwanjye ribarikoze badutukira inka ngo nimirize Isibwo bikoze ngo baje gusaba ikivugo Kubumba umuhungu wabo yaraye ku munigo w'umwumbati mwanjye rimwe
maze rero munkundire mbabwire n'izina ryayo heruta gwabize imiraga inkuba zese mu rugo rwa mugabo nyirigira imbizi usanganizwa mu mugara yumbikise so imbibekaba mu mariza y'imeta Higasana inyamirwa gwa imikitwa nyirazo rwose akaba ari itegeka inyera impinga zamareramo nanya musoza agira ziba ziteretse inyamirwa bakubuye imanzi habahora nyamarara yo kuratiza muje zabenduka akabasanze ziganye bazuka amahembe abageze inyarubuye hina babaragora nabo bateje nko kunyamba baragiraga nibwo bazitanze bagira nko inkuba nyirazo kundereke bature saha ibiganiro za nkuba zimurambi ngazi ragurutse ndumva imirishye so hezitwa ingere zimwe mu mwamara zamagaza cyo kwambara inkuba ndabashyiriro kora ko nzakiramo ingoro y'umwoga byano nuko ubwo tugakomeza tukagenda tukajya gutanga inkuyo nkagenda ku ruhande cyangwa ku munyamisango wiwabo w'umukobwa ubwo ndavuga ndi genyine nkagenda nkamuhereza inkuyo nkavuga nti data buja nyakugira imana data yakunumyeho ngo nze nkubwire amazina y'izo twakoye nawe nurangiza nuzishima n'ukuri data buja udukundire uduhe umugeni Data mwiza nkundira unyakirire iyi nkuyo n'ukuri sinkwigisha uko bayikoresha kuko kwabari nko gukira igitumu cyecuru kandi kizira nuko nawe akayifata yarangiza nyine akabona ko ntakwiye kugenda amaramasa cyangwa se hari n'igihe atabikora cyangwa amgiye cyamereza narangiza nkavuga ni data buja ndabizi yuko uri rugabisha birenge ukaba maboko atanga ataziganya unkundire rero undinde kugenda maramasa nuko agafata agafanta akamereza nuko nkagaruka rero nkagaruka ku ruhande rw'iwacu aho bantumye kwa data nkaza nti hekina ni ngoma y'indamutso no muri shyo muza no mutagara w'intara n'imbaga barorereza nabaririmba impatsa nabazereka intamata n'imana zicyuye n'igiterane cyazo narucyaha bigarama n'imfizi y'icyusa n'icyubahira igira n'ingabo zidahombo zikavogera imbizi zikanyura kumwimiriza icyamamare cy'inyama bakayumva mu cyo cyareretse minyami zigahimbaza sibo zigituruka mu byama zigashinga na kigese bagasanga niringere zikabyukurutse ngabinyamagara mutagara zigashinyira namutsinyatu zagiri Sibazaje mu biro rinduka bazihimunda aho nimwigisha cyazo zigatahibwishaza na irasoye ndazikabyerera nako kirwa zisana kigera nyirazo zigahindukira n'icyo zirutandi macyo yose bagatumira nyirigira ngo ajye guhangura imbizi yazigira mu ruhango rw'intwari rukarema zigatahishaka akaruma kombe ntashwe zigashengera zose nawe bashize amaro zikamurikanwa n'ingoma mu ngo z'urubengera n'iz'uruguru zose zikuza urugero rumwe himbanye urugo rirugo gazima marugombagoro leta reka ratiriho gatahije zamamaje ingoro y'umwoga byana nuko nkaza ni data mwiza n'ukuri ubutumwa wamaye nabusohoje inka wamaye n'ukuri nazitanze kandi bazishimye n'umugeni bamumaye maze data mwiza rero nkundira unkorere muri uruhanga rwanjye imana yunamuye nk'uruhamo yarangiza nyine agakoramo akamu umugisha maze umpe umugisha wa kibyeyi data mwiza nkundire ngo ushyikirize n'iyi nkuyo sinkwigisha uko bayikoresha kuko ari wowe mbikesha nyakugira imana nuko maze data mwiza rero Unkundire ndabizi yuko ntacyo ujye nsigisha nkundira n'ukuri urabona muri iki gihe turi mu gihe cy'akavura imbeho hari igihe ginyicira mu rugo unkundire rwose ume agakoti nzajye nikinga mu gihe ndimo nkenura ubushyo wanshinze gukenura data mwiza nuko aka harya abafite ibahasha akayima cyangwa se abari ntayo mbizi ubwo nkahita muganira data mwiza ndabizi ko nawe ntacyo wansigisha undindi nzara undindi nyota data mwiza nkundire undinde kugenda maramasa nawe agakoramo akamayemeza agafanta narangiza nti harya akangaka kitwa ngo iki bati nikakoka nikakoka akangaka ndagashyira umushumba ariko se hoya umushumba aranywa amata njyewe ndi buzivanga vangire mu nda nizitera akavuyo nzisohore nuko abana aho ngaho nyine bagakoma amashyi nkarangiza rero data nyine amaze kuma gafanta iyo mbishatse mita bitewe n'igihe mita ncukiriza aho ngaho cyangwa se haba hari igihe nkajya mu cyo bita ibihozo nkagenda wenda umusore ashobora kuba yitwa wenda tuyishime n'umukobwa witwa wenda yitwa mukobwa jana nkagenda ndirimba ni Guwara jusa nguru nyenyeri Guwara jusimbi nyina wisonga
Nguwaraju watumye bakwa gaju ni nyana yayo Nguwaraju Nguwaraju sanuru nyenyeri Nguwaraju simbi nyina wisonga Nguwaraju watumye bakwa gaju ni nyana yayo Nguwaraju namuha amazi ngwa karabara yanga Namuha intebe ngwa icara yanga Keretse abonye tuyishime yakunze iribagiza ryanjye nuko nti maze rero tuyishime mukuru wanjye ndabyibuka twajyaga dukina na tugakina kunyabanwa cyangwa se guturana wambanza hasi uti murumuna wanjye sinkwanga nanjye naha kubanza nti mukuru wanjye ntabwo ari uko kwanga uyu munsi rero tuyishime wabonye umufasha uyu munsi bamukuzaniye yisesu yisesa imbibi ntazagaruke yisesa inkovu uzamurinde umubi wose ntukamutuke ntukamutoteze uzamwiteho uzamwiteho rwose uko aje azagaruke yarabyibushye uzamuhata amata uzamwiteho umuhata urukundo nuko ni ndabyibuka ubwo naje kugusura nagusanganye ibinyamuneza nasanze wishimye urangije ndangije ndakubaza nese tuyishimiye kuki wishimye urangije uti arega mfite ibinyamuneza mfite icyanteye kwishima waragize uti musa n'inyangeza kunsura yaje wese yisuku y'urusogo rw'umutato w'ubuto yarukimutemba amatama yombo ko atambutse agatenya hiyanze yamanywa guhanga ngo ijuru hayirwije rutamuze gurutagahera dekora hagati kagitoya imirasi hungira kagahonga Inarategereje ncuwo mutaga sinigeze nteshuka na gato y'umutima uterekeye iribore. Hinikenga wazaramba ntiwarambirwa kumureba niyurengeje cyumweru ubukimurangamiye umurato. Ubwagira ibyuzo by'ubudatuza bikaba ibyuzuzo y'Imana yamuhaye. Nuko ubwo rero narangiza ubwo aho ngaho mvuye mu bihozo. Nkaza nti kubera yuko rero imiryango yacu twese turi abataramye. Nibyo koko Uyu munsi twagize igitaramo cyiza. Twahoze dufite igitaramo mvarugamba turi kujya mu gitaramo njyarugamba tunaboneraho koko n'ikindi gitaramo cyiza igitaramo abana bacu badushimishije. Nuko ndabizi ko rero ababyeyi bacu ari abataramyi kandi bakunda kuririmba bagacinya umudiho. Nuko nkahita mbaterera akaririmbo ni wenda Nimumure kagende rubanda rugira abowe nimumure baragiye zatayamaya gakenyero nyenyeza mawe nigendere barumuna banje bamekeze basaza banje bamaga kona iwe rubanda rugira abowe nimumure baragiye darugiye wabandi rubanda rugira abowe nimumure baragiye Ngaho nguko rero harakoze cyane ugize neza cyane hagataho ubikoze neza ati ubikoze imyaka ibiri ahantu hose ukunda kubikora bikagenda gute tubwira ishusho umaze kubona iyo ubikora ishusho ubona ni iyihe muri bara babyakira mu baguhamagara ngo uze kuvugira inka cyangwa uze kwakira inka ubibona gute ubona babyakira gute bwa mbere ndabyibuka umwarimu watwigishaga witwa Anastase yatwigishaga ikinyarwanda niwe wambwiye ati ngwino tujyane hari ahantu ngiye kuvuga imisango hari hariya ku giti naragiye ngenda nitinya mvuga nako se koko mana bwa mbere w'abantu barabyakira hari rubengera karongi cyane ntangije naragiye ndabikora neza mbona nareba mu maso hari ukuntu uburi kuvuga ukareba mu maso y'abantu cyane cyane ababyeyi abakecuru barareba ukuntu uri mutoya koko abana b'uyu munsi nabo baracyafite uyu muco baracyakomeye ku muco ukabona ko ari ibintu nyine ukabona bishimye icyo gihe nabonye bishimye yego harimo abaje bagenda bama bakambwira bati hano wabigenje gutya hano hari uko wagombaga kubigenza mu cyongereza n'icyo ngo bita ngo ni feedback barambwira bati aha ngaha wagombaga kubitwara gutya na gutya ndabyakira ngenda nkusanya ibyo byose bagenda bambwira ubutaha ndagerageza ndabikosora ndabyibuka bwa kabiri mfite mushiki wanjye icyo gihe nawe twigaga ku mwaka umwe
arambira ngo hari umwarimu we ugiye gushyingirwa reka azamunyakira ikiraka yaragiye amunyakira ikiraka cyo gihe yari buje gusaba irusizi twaragiye turajyana ngezeyo nasanze abamansera muri ubwo buko yari harimo abamansera cyane barangiye mbona bishimye cyane turangije baranzo kose ukomerezaho ujye ufasha n'urundi rubyiruko bagenzi bawe nabo bakomere kuri uyu muco ubigishe nuko ntaha nabwo numva kanyamuneza ariko se ariko ndavuga nti hoya ntabwo bya byagira neza aho numva nishimye ntangije ndavuga nti ariko niki nakora kugira ngo nkomeze ngende nzamuka buri munsi niyongera akantu ndavuga noke noneho reka ngende nge kuri YouTube ndebe uko abandi bantu bagenda babikora cyangwa se ntahamakwe nkagenda ndebe kuno abandi bantu bagenda babikora abona hari akantu yavuze gasetsa abantu utaha nange nkakongeramo cyangwa se nkagira si nkongeremo uko kakabaye nkagira uburyo wenda igice kimwe kiwe nange nkagifata ikindi cyanjye nkagenda nongeraho kugeza uyu munsi rero bo bagenda bantumira cyane ariko kubera kuri rubengera ariho nize niho hantu ngera abantu bakantumira cyane kuruta ahandi hose kuruta Kigali nukuvuga ngo ahanga ikigali ntabwo nakunze kuhaba cyane ntabwo nakunze kuhaba abantumira ni bakeya iyo uyimuye iyo wimutse uvuye mu gace wari urimo bitewe n'imirimo nyine hariye umuntu agenda yimuka ubwo bisaba ngo aho ngaho ugeze naho uhange bushya wibwira abantu iyo muye n'umuntu nakumva avuze kigera cyanye n'ubukwe namubwira ntariko nshoboye iki mwazamaye akazi cyo gihe arambwiye ati se ubizi gute wakoze hehe byagenze gute se watwereka video nkagerageza nkafata telefone nkamwereka cyangwa se nkamagara umuntu wenda nakoreye akanyereza video abasha kumwereka akabishima akambwira ati okay uzaze uhakaze urakoze cyane ibi bintu se umaze kubikora kenshi ubona byagutunga ababikora birabatunga icyo nemeza cyo nuko ababikora bibatunga birabatunga rwose kuko uko ubikora niko ugenda urushaho gutinyuka uyu munsi ndi umutahira ariko ndifuza no mu misiri imbere ko nazaba n'umuhuza w'amagambo nkagenda mpuza ibi bintu nyuma nkazaba nkagenda nkaba umunyamisango urumva ni ibintu bigenda bizamuka uhera kuri gitoya kikagenda kikuzamura iyo turebye nka baseburi koko birabatunze rwose ntabwo nashidikanya jya gutunga kuko batangiye nkuko kose nyine nabo bajye batangira gake batangira gatoya ejo bakamutumira bakamuha ibihumbi 10 ejo wenda bakamuha 15 uyu munsi ndizera haraho babaha 100 200 biterwa wenda nuwo bavuganye biterwa nange koza ngo mbese baguha ngahe biterwa n'umwe avuganye biterwa njyewe na 5 nabikorera bitewe n'umuntu nta mafaranga make abaho bitewe n'umuntu ndamureba na harije tuganira akambwira ati mfite intege nke gutya avuga ni hoya ntabwo nshobora kukureka ayo 5 ni menshi ndagenda ngakora mu minota 10 15 ariko nabwo bigajyana n'ubwendo tari butege cyane nabwo biterwa naho azasabira nk'ubu ngubu ubu none turi Kigali akashobora kumbwira ati ndi wacu ni nyamasheke cyangwa se ni karongi urumva muca amafaranga ngendeye kwiti cyangwa se tukavugana akambwira ati tike wenda afite umuntu uzaturuka Kigali aho ngaho azagutwara akuzane anagusubizeyo noneho tukagena nyine akaba amafaranga bitewe n'uko twabivuganye urakoze cyane ati wize ibintu bya nyine normal premier cyangwa se uburezi none usigaye uri umutahira ati nabyo byakubeshaho kuri ubyiruko urarubwira iki rero rutakunda ubona bo batajya muri uyu muco kandi urabona ko uvuga ibintu by'amateka ukajya mu bintu bijyanye ubusizi kavuga amazina y'inka ubyiruko urabwira iki rushishikajije iki nanone kujyanye n'uyu muco watangiye uvuga ikintu mbwira urubyiruko rw'uyu munsi mbere na mbere bagendere ku mugani uvuga ngo gushaka n'ugushobora tubishatse uyu muco wacu ntabwo wazacika ntabwo waranduka tubishatse uyu muco wacu washinga imizi ugakomera urubyiruko rero icyo ndushishikariza by'umwihariko ni ukujya bigira ku bandi kwigira ku bandi nk'uko yabona nk'uko nguko ndi kubikora akagira inyota kubera iki runaka ashoboye ndashaka kukubwira ikintu kimwe ntabwo naragiye cyane ntabwo naragiye ariko aho ngaho mu wa 5 nakubwiye twize nyine amazina y'inka mpita mvuga ngo ba rugamba spiriyane ni abantu tuziho mu mateka yabo ko ari abantu bari bakomeye cyane mu muco ni gute nshobora gutera intambwe
nkabigiraho nabo nkagenda nsoma bya bintu bya bihangano byabo nanye nkakomera mu muco nuko ngo rero naragiye ndacukumbura ndiga nkasoma ibitabo byinshi nkagenda ahantu byinshi nkasoma kuri za YouTube kumbuga nkoranyambaga zitandukanye nkasoma nuko ngo rero uyu munsi urubyiruko rwa none nibareke kujya muri bya bintu bitesha agaciro umuco wacu bya bintu by'abavamahanga by'abanyamahanga nuko ngo rero hari ibitaramo kumva batumiye abataramyi batumiye abahanzi batandukanye kusa ikindi kintu nasaba bazaje badukorera igitaramo natwe abatahira natwe cy'abatahira bonyine muri make aha kabishyira hamwe rya iki cyo kintu ndakifuza cyane ko bazakora nkishyira hamwe ry'abatahira natwe tukagira uburyo tugatumira abantu cyane rwose bakaza bakareba ko ntabatahira bataramye bataramye tugatarama tukagira nicyo nakita ishyira hamwe tugashyira hamwe tukareba tukicara twa niki ni gute dushobora kubyaza iyi nganzo yacu tukayibyazamo ikintu gikomeye cyane kigari cyane ya urakoze cyane turagushimira hari ngo amazina nitwa Tuyishime umuzungu yongeye Jean Pierre ni umuzungu yongeye Jean Pierre cyangwa nokubatizwa yego amazina mubatizwa hanyuma murashaka gukenera akavuga ngo no uyu Tuyishime Jean Pierre wavuze ati ni hari ya hirya za Rubengera yego aho ngaho niho nize ari kwacu kwivuko ni Nyamasheke mu murenge wa Karambi urakoze cyane hanyuma nkuko guhamagara kuri nimero kugira ngo byivuze mwe mwakorana igitaramo cyangwa se ugira telefone niba ufite ni nka kangahe se no kuvuga ngo abakoresha MTN ni 0 7 5 3 4 2 8 2 ku bakoresha Tigo ni 0 7 2 4 2 9 5 4 1 0 7 8 5 3 4 2 8 2 Tishye twagushimye rero kuba twagutumiye mu Umutahira TV twahuye ubyakiye ute Bo ndishimye cyane uyu munsi ndanezerewe cyane mu mutima kuko nibwo bwa mbere mpuye nitangazamakuru nabyifuje kera navuga ni gute nazahura n'abanyamakuru nkabura inzira iyo ariyo yose ariko uyu munsi ndanezerewe cyane shimye mboneyo no gushima Imana kuko byose niyo ibidushoboza urakoze rero turagushimiye ubutaho zategura kijyanye n'igisigo kijyanye n'impuhwe TV wagikora nacyo cyane rwo ngutuye hari cyo bavuga bo uyu mwanya nagerageza yavuga twumve gatoye gusa kamasegonda twumve nacu mugari mu kinyarwanda ngo ntukananirwe no kugerageza gerageza bikunanira ariko ntukananirwe no kugerageza reka nterure nanzike reka nshimire cyane Impuhwe TV irabikora Impuhwe TV ikora mu buryo butandukanye n'ukuri iragenda ikajya mu ijambo ry'Imana ikagaruka hijya hino mu iterambere nyarwanda mu iterambere nyafurika Impuhwe TV uragasingizwa uragahoraho uragakuruje mbere Murakoze turagushimiye ibihe byiza cyane. Murakoze cyane. Turamushimiye rero Tuyishime ati nawe yongeze cyavuga ku Umutahira TV. Mwabonye ko ari umutahira mwiza kandi tumushimire kandi tuzi ko zatubashakira abantu batandukanye benshi badushishikariza cyane cyane no kwita ku muco no kumenya cyane cyane urubyiruko rugomba kwibutswa ko kugendera ku muco w'abanyamahanga cyangwa abazungu atari byo ahubwo bakaba baguma ku muco wabo kugira ngo ukomeze barange ukomeze no kubagira abanyarwanda nyabo mbashimire cyane rero mukomeze mugire ibihe byiza cyane